Twakiriye CP John Bosco Kabera n'umuvugizi wa polisi y'u Rwanda. Mwaramutse neza. Mwaramutse. Ishusho y'umutekano muri iki cyumweru dusoje yari ihagaze ite ko harimo n'ibikorwa byinshi binyuranye byagombaga kwitabirwa n'abantu benshi. Umutekano wari ufashe neza kandi ibikorwa byose byabaye byagenze neza, byarangiye neza, n'ibizatangira bizagenda neza. Gusa icyo dusaba abantu ni uko bagomba kumva inshingano zabo zo kwirinda kino cyorezo, kubera ko ingamba zirahari n'uburyo burahari. Icyo basabwa rero ni uko babishyira mu bikorwa, bityo bakohereza inzego zishinzwe kubigenzura kugira ngo nyine turebe ko byagenda neza. Hari amarushanwa asojwe ya Afrobasket, ni amarushanwa ari mpuzamahanga. Ese ku bigendanye n'umutekano, uko abantu binjiraga, kwirinda Covid, ishusho yaho mwabonye experience imeze ite, bihagaze bite? Byagenze neza, n'abantu mwarabibonye yuko ngira ngo abantu bazaga kureba iriya mikino bashyiriho uburyo bwo kugira ngo bajye bagenda, bagirwa inama y'uko bagura amatike bakajya bayerekana. Polisi ifatanyije n'izindi nzego bashyiraho uburyo bavugana n'abashinzwe transport cyangwa se gutwara abantu. Imodoka ziraboneka, za moto ziraboneka, ku buryo twumva yuko ariko bikwiye kugenda. Ndetse ngira muzi ko hari n'indi mikino izatangirijwe yo ku rwego rwa Afurika, ngira ngo irimo amakipe ngira ngo y'abagabo 16 y'abakobwa 15, nayo byumvikana yuko azaba ari imikino ikomeye. Ibyo rero bivuze iki? Bivuze ko tukwiye gusaba abantu bajya kureba iriya mikino ko bagomba kubahiriza ingamba. Ibyo byose biba bijyanye n'amabwiriza yo kwirinda COVID-19. Icya kabiri ni uko tubabwira yuko umutekano nyine n'ubundi uzaba ucunzwe neza nk'uko bisanzwe. Icya gatatu rero, aba batwara baba ari abamotari, zaba ari imodokari, nazo zigomba kumva yuko mu by'ukuri zigomba kubikora nta muvundo. Ibi byose rero birateganyijwe, ndumva nta kindi kintu kidasanzwe cyangwa gishya twakongeraho. Bakwiye kuba babyumva bakabikurikiza. Muri iyi minsi iyi mikino yabaga, navuga ngo itike niyo yari pasi cyangwa niyo yabashaga kwifashishwa mu rwego rwo kwerekana ko uvuye muri basket cyangwa se watinze gutaha. Ibi bintu byakozwe mu buryo nyabwo cyangwa hagiye habaho uburiganya ugasanga umwe agiye hatariho n'ababatwara, ngo ni ukuvuga za moto cyangwa batwaye imodoka zigenga? Yego, abantu barabikurikije kandi twashyizeho uburyo bwo kugira ngo umuntu agenzure ko koko amatike ariyo bakoresheje nta buriganya burimo. Ikindi n'izo moto n'ibyo binyabiziga byatwaraga abantu nabyo twabihaga icyo twita clearance, uruhushya, tukareba ku buryo n'abapolisi babigenzuraga. Erega ubundi ntekereza ko nta n'uburiganya baba bakwiye kuba mu bintu, kubera ko kugura itike ni uburenganzira bw'umuntu bukurikijwe n'imibare bashobora kwakira cyangwa se bikurikije n'ubushobozi bwe. Kuba wagenda ukagira uburyo ugenda ujya kuri uwo mupira cyangwa kureba iyo mikino ugataha ni uburenganzira bw'umuntu. Icyo gihe inzego zibishinzwe zishyiraho uburyo bugomba gukurikizwa. Iyo rero nta buryo buhari, ngira ngo nibwo abantu bakwiye gutekereza uburiganya. Ariko iyo uburyo buhari, baba bakwiye kubukurikiza. Nicyo buri gihe tuvuga. Ntekereza rero yuko mu by'ukuri abantu hari icyo twabagiraho inama ikomeye cyane, yuko bakwiye gukurikiza amabwiriza n'uburyo bwo kugira ngo bajye kureba iyo mikino cyangwa se no kugira ngo batahe. Ariko n'uburyo bwo kwinjira nyine muri stade aho imikino ibera, bagomba kumva ko hari ingamba bagomba gukurikizwa. Niba ari inzego z'umutekano zihari zirimo gusaka, bakumva ko ariko bigomba kugenda. Niba ari ukwicara nyuma mugataha umupira urangiye, mukareba moto zihari zemerewe, mukareba imodoka, niko bikwiye kugenda. Ntekereza ko nta kintu gikomeye kirimo. Ku bigendanye noneho no kwirinda Covid muri rusange, uretse aho hari imikino, nta bantu duheruka kumva batahe muri yombi kubera ko barenze kuri aya mabwiriza. Aho muri rusange mu gihugu hose bifashe byifashe gute, abaturage bari kubyumva cyangwa haracyarimo ibibazo by'amananiza? Nta gishya turimo kubona kuva aya mabwiriza mashya yatangira, yaho amasaha y'ingendo yagiye ahinduka hirya no hino cyangwa se hamwe akaguma uko yari asanzwe. Icyo tubona ku buryo bw'umwihariko mu mujyi wa Kigali ni uko wa muvundo w'imodoka utakigaragara, byajyaga bigera hafi saa moya saa mbiri ukabona yuko imodoka ari nyinshi cyane mu muhanda. Ubu n'ufatwa arafatwa, bigaragara ko yabigennye nyine, akavuga ati ubwo ngubwo nta kundi baze kumfata kuko ntacyo asiganwa nacyo. Ubu arakora amakosa, abajya muri mutubari basigaye bafatwa, bigaragara ko hari abantu bajya ahantu bakanywa inzoga, haba ari mu ngo zabo cyangwa se ahandi bikingiranye, barafatwa muri iyi minsi benshi. Icyo nicyo twavuga kigaragara, ngira ngo kubera nyine uyu mwanya. Ariko ubwo niba umwanya wiyongereye cyangwa amasaha yo gukora ibyawe ukawukoresha nabi, bikakuviramo gufatwa, abantu bakwiye kumva yuko icyo gihe noneho
nta rwitwazo bafite. Ibyo rero turabona yuko ikindi kigaragara ni ikintu nyine cy'abantu bafatirwa mu ngo nyine bakoze iminsi mikuru. Turabwira rero yuko byose babyihorera bakabireka kubera ko nta nyungu bibafitiye, ahubwo bakomeza ingamba zo kwirinda, kuko n'aya masaha y'ingendo yongerewe cyangwa se gukora ibyo biyongerewe ni ukubera yuko nyine bishingira uko icyorezo giteye. Ubwo rero ahubwo bagira uruhare mu gukirinda no kugira ngo kigabanuke, kugira ngo n'ayo masaha yiyongere, ariko bakore none bifite akamaro, bitica amabwiriza, bitica amategeko. Piscine zirafunguwe, gym zirafunguwe, mwebwe nka polisi muzakontrola mute ko biriya bintu bizubahirizwa? Ntekereza ko ubundi biriya bintu bikwiye kuba byoroshye, kubera ko icya mbere hari abatanga serivisi kandi bakeneye kuzitanga kuko bifitemo inyungu. Bari abantu bose ubona bajya muri gym cyangwa se bajya muri piscine ntabwo bagiramo ubusa gusa bishyura amafaranga. Ba nyirabyo bari bakeneye kubifungura kugira ngo mu by'ukuri bakore ubucuruzi, nubwo ari serivisi ariko ni za serivisi zishingiye ku bucuruzi. Icya kabiri, hari abazigana nabo bazikeneye, bashaka kugira ngo bagire ubuzima bwiza bakabitangira amafaranga. Byumvikane rero yuko bakwiye kugira aho bahurira yuko ujya muri gym cyangwa se ujya muri piscine akwiye kuba afite yaripimishe COVID atayifite kugira ngo atanduze abandi. Ibyo byose rero binaniranye niho hazira polisi. Gusa reka tuvuge ikintu tumaze iminsi tubona cyangwa se tumva tunazi, nuko biriya biba rimwe bikaba kabiri bikaba gatatu bikaba kane bikaba gatanu, ubwo gatandatu abantu bakabivaho bakareka kubaza abantu bagiye muri piscine ko bipimishije, bakareka kubaza abantu bagiye muri gym ko bipimishije. Ibyo rero ni ibibazo turagira ngo tubwire abatanga zira serivisi yuko nta kuduhoka. Kuva ku munsi wa mbere biriya bikorwa bifungurwa cyangwa se babifungura, bumve yuko bazabaza ku muntu wipimishe COVID kuva bitangiye kurinda bitakiri ingingo ibazwa cyangwa se impamvu ibazwa yuko umuntu yipimishijwe yavuyeho mu mabwiriza. Ariko mu gihe ariko bimeze mu mabwiriza bakwiye kubikurikiza. Igihe rero twasanze yuko abantu batabibaza bikagaragara yuko ntacyo babaza, iriya gym izafungwa, iriya piscine izafungwa. Icya kabiri nanone kijyanye nacyo nuko abantu bipimisha rimwe bakipimisha kabiri, ubwa gatatu bakaba bagerageza uburyo batirisha cyangwa se bakora fraud bagahimba buriya butumwa abantu barabuhimba. Ibyo rero bizabivuye kurenga ku mabwiriza byagiye no mu byaha, bizatangaza cyane cyangwa se bizabibabaje aho hahimbye ubutumwa bwo kujya muri koga muri piscine, polisi ikagufatirayo ugakorerwa idosiye ukajya muri purizo. Bizabibabaje cyane umunsi wahimbye ubutumwa cyangwa se wakoranye n'abantu bwo kugira ngo ujye muri gimu bikaza kugaragara yuko ubwo butumwa atari nyakuri cyangwa se budafite umwimerere, wabuhimbye ukaza kuva kuri gimu ukorerwa dosiye muri kasho ya polisi ujya mu rukiko ujya muri purizo. Icyo tugira ngo tuvuge rero ni iki: inshingano zo kurinda abantu baje muri gimu, inshingano za mbere zifitwe na nyiri gimu, uyifite uyicuruza ucuruza iyo serivisi. Inshingano zo kurinda abantu bajya muri piscine zifitwe n'umuntu ucuruza serivisi ya piscine aho abantu bogera. Ariko icyo twabizeza ni uko tuzajya dukora igenzura, byumvikane yuko wenda badatwe gutekereza ko polisi izaza igashyira umupolisi kuri buri piscine no kuri buri gym, ariko tuzakora igenzura. Aho tuzasanga bitubahirizwa bazabihomberamo zifungwa batanga amande, ariko n'abazarenga ku mabwiriza bagacura ubutumwa bwerekanye no kwipimisha bazabibazwa mu rwego rujyanye n'amategeko. Afande, ubwo butumwa babucura bate? Barabucura, barabucura kuko hari ibintu bita editing. Buriya butumwa barabwohererezanya bakabukora, hari uburyo babigira. Turabizi, twagiye tubigaragaza. Hari abantu rwose nyine bakora amakosa, barenga gukora amakosa bakora n'ibyaha binyuze muri ubwo buryo gusa bwo kuba abakeneye serivisi. Si wenda tuve gato kuri ibyo bijyanye n'ibyaha bya COVID. Mu minsi ishize duhetse kubona itangazo rya polisi ryongera kwerekana ko gukora impushya zo gutwara ibinyabiziga byafunguwe. Ubusanzwe hari uburyo byari bisanzwe bikorwa, aho hasohokaga igihe runaka cyo kwiyandikisha bikaba muri iyo minsi ibirere itatu cyangwa itanu. Kuri ubu ngubu bigiye gukorwa gute? Kuri ubu ngubu birakorwa, turashaka ko bikorwa nta muvundo, kandi turashaka ko bikorwa ku buryo buhoraho. Abantu rero bumve yuko nta gucuranwa kwiyandikisha, kubera yuko izo site biyandikisha n'ubyo biyandikisha burahari, noneho nta nubwo
bakwiye kugira impungenge yuko bwafungwa vuba ubundi bajyaga habaga hari iminsi ngahe mikeya cyane ariko ngo nkuko mwabibonye mu itangazo twashyize ahagaragara nuko ari ukwiyandikisha ku buryo buhoraho hanyuma twarangiza polisi ikagitanga gahunda y'uburyo ikoresha ibizamini abiyandikishije ni ukuvuga ngo abantu rero batuze biyandikishe twabonye hari abantu bafite ikibazo bafite impushya zo gutwara ibinyabiziga mu buryo bw'agateganyo cyangwa se permis provisoire bavuga yuko biyandikisha ntibikunde hari abiyandikisha bigakunda ariko nacyo kibazo ngira ngo twaragisobanuye nuko murarebe igihe cyose tumaze tudakoresha ibizamini yego hari abantu rero byagaragaye yuko mu by'ukuri izo mpushya zabarangiriyeho kandi atari bo babiteye abo rero bahawe amahirwe yuko mu by'ukuri bakwiyandikisha ariko ubundi burya iyo uruhushya rwataye agaciro bigaragara yuko muri sisitemu itarwakira hari ababikora bigakunda abadakunda nabo batugane kuri polisi bagende babibafashemo bose biyandikishe ni ukuvuga ngo abantu bose batakoze ibizamini impushya zabo zikarangira muri iki gihe polisi itari itanga iyo serivisi abo bantu rero bumve yuko abo biyandikishije bigakunda ni byiza abo bidakunze nibagane ku cyicaro gishinzwe gutanga ibizamini no gutanga izo mpushya mu by'ukuri babibafashemo ariko nta muvundo nibitonde biyandikishe uwo byanze yongere ugize ikibazo nanone atwandikire turamufasha dufatanyije n'irembo nibwo buryo bwo kunoza serivisi nyine kugira ngo abaturage be kujya bumva yuko serivisi iruhije itaboneka ku buryo abantu bamwe banikuramo n'amakosa bakaba batanga za ruswa nibitonde rero biyandikishe bibyigana rwose iyo serivisi irafunguye kandi polisi izabibafashamo dufatanyije n'ubundi n'irembo ese gukora ibizamini zizajya bisaba kuba wipimishije covid ibyo nabyo amabwiriza tuzababwira uko bimeze ariko mu by'ukuri ukurikije uko biteye ngira ngo ibizamini nk'uko twashyize gahunda kwigaragara ni mu kwezi kwa cumi mu matariki abanza ibyo nabyo tuzababwira uko bizagenda hari ibindi bikorwa muherutse kumurika bigendanye na ziriya kamera zo zigaragara ku mafe ahantu hari birabyerekezo amakamera amafe Ari amatara indangabyerekezo bihagaze bite ubu ngubu abantu uko mwabisobanuraga abantu barimo barabyumva barubahiriza amabwiriza cyangwa muri cyabona abantu bakora ibyaha bakandagira muri ya mirongo barenga ku mabwiriza icya mbere cyo abakoze ibyaha bagakandagira muri ya mirongo barahanwa kamera zirabandikira ariko icyo tugira ngo icyo tubona ni ibintu bibiri icya mbere ni uko abantu basigaye bitonda biragaragara iyo uhagaze hariya ngira ngo nawe mwazahanyura mukareba abantu basigaye bitonda ariko n'ababirenzeho barahanwa ariko icyo twakongeraho ni uko bakwiye kwitegura yuko ahubwo polisi irimo kugenda ibikwirakwiza byibuze mu kwezi kwa cumi feruje zose hano mu mujyi wa Kigali ziriya kamera zigomba kuba zihari mu kwezi kwa cumi ibyo rero bashatse bamenyera ku byo ku muhima abahanyura kandi bakabyirinda ku buryo nta n'umuturage n'umwe ukwiye guhanwa kubera ibintu yabwiwe ibintu bifite uko byatangajwe twagerageje kujya hariya twigisha abaturage twaje hano kuri televiziyo turabivuga n'ubu tubisubiyemo turagira ngo tuvuge yuko abantu bakwiye kubyirinda mu by'ukuri ku buryo bakwandikirwa ahubwo noneho nongereho yuko n'ejo bundi twashubije ikibazo cy'abantu benshi bari bamaze iminsi bibaza kivuga yuko umuntu atajyaga amenya yuko afite amande nyine kamera amwandikiye nubwo ziriya kamera zindi ubundi kwandikiye ifoto ukanabibona ukabona n'itara cyangwa se bimeze nk'umurabyo ariko noneho na ziriya ushobora kuba utabibona kubera ko zo ntabwo bigaragara cyane nta nubwo bigaragara nk'hariya hari feruje ariko noneho dusaba buri muturarwanda wese yuko akoresha uburyo twashyize ejo bundi twatangaje burimo gukanda akanyenyeri 127 urwego ugakurikiza amabwiriza yo kureba ko kamera ishobora kuba yarakwandikiye cyangwa ufite amande ajyanye n'amakosa wakoreye mu muhanda nawe niba ufite imodoka cyubahiro hari ikibazo afite ariko noneho tunabwira yuko babigire babikore bose babikore hanyuma bafite imbogamizi turabibakemurira ariko umuntu yibaza hari igihe umuntu agenda mu muhanda akabona hari umukobwa wa polisi wenda uvuye ku kazi ntiwari uzi ko n'amande bayakwandikiye wenda nubwo ibyo icyo kibazo mwagisubije mufata ryari uriya mukobwa mukora ryari
Oya ni igihe cyose abapolisi saho bajya bamuhanda. Abapolisi na masaha 28 abapolisi baba bari mu muhanda. Yego. Ono kuvuga ko igihe cyose ufite amande ushatse wareka kujya wajya kwishyura cyangwa ukabireka kugira ngo udafatwa. Oya. Erega bira ntabwo ari gufatwa. Niho kukwibutsa kuko ubundi uramutse ufashwe. Kwibutsa umuntu kumubwira ngo ufite amande nkamubwira ibyo abapolisi bari bakoraga mbere. Bitandukanye no kuba bashaka Nadia cyangwa Cyubahiro bakamufata kuko yakoze ibintu runaka. Ariko uragenda umuhanda ufite amande. Ariko noneho kuko iri application cyangwa se buri buryo twashyizeho buri muntu wese akwiye kuba bukoresha, njye ntekereza ko nta n'ikibazo gikwiye kuba kibirimo babyumva batyo bakabikoresha ahubwo batiwe bahagarikwa n'abapolisi. Umupolisi akaba yaguhagarikira n'ibindi. Ariko mu gihe utabyibukije ngo ubyikorere birumvikana ko polisi ifite inshingano zo kwibutsa. Reka tugane ku musozo mugire icyo musaba abanyarwanda cyane cyane ko bazitabira imikino yo ku munsi imikino igiye gutangira ku munsi w'ejo. Icya mbere nuko bazakurikiza amabwiriza cyangwa se amatangazo azatanga n'urwego rushinzwe iyo mikino. Icya kabiri nuko tuzakorana n'urwo rwego kugira ngo abantu baza kureba imikino cyangwa se baza gutaha nyuma y'imikino bagere imuhira amahoro. Icya gatatu nuko tubabwira yuko nta bintu byo gushaka gukora uburiganya muri ibintu byose kuko kureba imikino barabyemerewe gutaha kubona uburyo bagenda bazabifashwamo no kubona uburyo bataha cyangwa se baza ku mukino bazabifashwamo. Icyanyuma ni uko nta kudohoka kwirinda kino cyorezo cya COVID-19 ku baturarwanda bose, nta nubwo ari bariya bonyine bazaza bareba imikino, nta nubwo ari abakora ibintu bikorwa bitandukanye, bose icyarimwe ni uko gahunda ari nta kudohoka mpaka dutsinze kino cyorezo.